Ni amakuru ababaje cyane, ni amakuru ubona ko mu by'ukuri ari gukomeza gushengura abantu benshi cyane. Ni amakuru mu by'ukuri ubona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ari gukomeza kuba yagarukwaho bitewe n'aba bantu biteguraga ubukwe. Ni ukuri birababaje cyane, murabyumva neza ukuntu ijwi ryanjye rimeze. Ni ukuri muri buze kuza kuba mwanyihanganira uburyo ndi buze kuza kuba nabagezaho iyi nkuru. Ni inkuru mu by'ukuri y'inshamugongo. Reka mbere y'uko nkugezaho aya makuru, ese mu by'ukuri iyi nkuru iri gukomeza kuriza abantu, iyi nkuru iri gukomeza gushengura abantu, ese mu by'ukuri byagenze gute? Ese mu by'ukuri byagenze gute kugira ngo mu by'ukuri iyi nkuru ikomeze kuriza abantu ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye? Ubu bugome bugomba kuba bwahagarara. Ngaho mbere y'uko mugezaho iyi nkuru, banza urebe munsi iyi video, reba ayo magambo atukura yanditswemo ngo subscribe, uyakandemo, ukande n'iyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru tujye twibanira gatanu kuri gatanu. Hanyuma nkwereje ikaze muri iyi nkuru. N'uyu mukobwa ndetse n'uyu muhungu bari bafitanye ubukwe, ngira ngo uragenda ubibona kuri iyo screen yawe. Bari bafitanye ubukwe ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka utaha w'2023. Ni umukobwa witwa Gentille ndetse n'umudokter, yari umuganga witwa Kimararungu Merci. Ayo niyo mazina y'uyu musore. Ibintu byaje kuza kuba by'abakuru uyu musore mu by'ukuri biri gukomeza kuriza abantu ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uyu musore yaje kuza kuba yakwicwa mu buryo bukomeye cyane. Yari hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo muziko abavuga ikinyarwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagenda bicwa bazwizwa ko mu by'ukuri ari Abanyarwanda, baziza ko ari Arabu muri M23, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uyu musore yaje kuza kuba yakwicwa kubera uko yaremwe, uko ururimi avuga rw'ikinyarwanda. Ngira ngo yari umuganga, ngira ngo ni ibitaro byitwa ni Hôpital de Bijomba Ekatanga. Ngira ngo bari abaganga batatu ngo bari kumwe baza kuza kuba bakorerwa ibyamfurami. Uyu wari ufite ubukwe aza kuza kuba yahita yitaba Imana, hanyuma baza kuba bakomeretsa bikomeye abandi baganga babiri bari kumwe. Mwabantu mwe, aya makuru ari gukomeza kuriza abantu benshi bati ubwicanyi nk'ubu ngubu bwagakwiriye kuba bwahagarara. Ngira ngo ni ibintu byabereye n'ubundi hariya mu gace ka Uvira, byabaye mu gitondo. Ngira ngo ni inkuru imaze nk'iminsi nk'itatu gutyo, usibye ko mu by'ukuri mu bitangazamakuru imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye benshi ubona ko bari noneho kugira amarangamutima bavuga bati ubu bwicanyi mu by'ukuri bwahagaze ni ukubera icyo abantu bari kwicwa, kandi mu by'ukuri imiryango igiye itandukanye ikarebera ubu bwicanyi buri gukorerwa Abanyamurenge ndetse n'abantu benshi bavuga ikinyarwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo biciwe Uvira bishwe n'inyeshyamba za mayimayi. Muziko imitwe hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yifatanije n'igisirikare cya leta FARDC kugira ngo bahashye umutwe wa M23. Muri iyo mitwe yifatanyije na FARDC harimo na FDR yasize ikoze jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Mwabantu mwe, n'amakuru mu by'ukuri ibintu byaje kuza kuba byaba kuri Merci. Mu by'ukuri wari ufite ubukwe, ngira ngo na save the date wayibonye yari yaragiye hanze. Aya makuru ari gutera abantu amarangamutima benshi bavuga bati ubwicanyi nk'ubu ngubu turabwamaganye.
ubwicanyi like nabonye bamwe mu bantu bari kumwe mu baganga bandi ukuntu bari babagize babatwise babatemye like ibintu biteye ubwoba cyane ukuntu Merci yishwe ukuntu mu by'ukuri yapfuye hari na benshi bavuze bati ese mu by'ukuri mwabakongomani mwe muri kwica abantu mubaziza ko mu by'ukuri bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mubona kuko aya namasazi muri kwica bitewe n'ukuntu like umurambo wa nyakwigendera Dr. Kimararungu Merci warumeze like nibintu birenze cyane nibintu ubona ko biri gukomeza kugaruka nko cyane ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye benshi bamagana ubu bwishanyi buri gukorerwa abakongomani bavuga ikinyarwanda baherereye hariya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'ukuri birarenze cyane ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane biri kugenda bigaruka kuri aya makuru hari uwagize ati n'ukuri Dr. Merci arambabaje cyane ati ukuntu yishwe ati M23 waburya ifitereza ati nirwanirire abo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kuko n'ukuri ati bararemerewe cyane undi ati n'ukuri iyi minsi y'imperuka ati niko ibintu bizagenda ati baze n'ukuri ko umuntu atinyuka akica undi ntacyaha afite ati rest in peace Dr. undi ati n'ukuri uyu mu Dr. yari umuntu mwiza cyane ati yaramvuye ati n'ukuri Imana imwakire mu bayo undi ati mbega ibintu bitari ko guverinoma ya Kongo yagize icyo ikora kweli ati turi inyuma ya M23 ati n'ukuri ikirwanira irakiza ati nibahabwe uburenganzira bavuga ikinyarwanda nabo bagire uburenganzira nk'ubw'abakongomani ati bo bita ko ari abakongomani banyabo undi ati n'ukuri muri Kongo ati turaremerewe cyane ati imiryango itegamiye kuri leta ndetse iharanira uburenganzira bwa muntu ku isi ati n'ukuri ihaguruke ati kuko ubu bwicanyi buri kurebererwa ati rwose ni genocide undi ati n'ukuri leta ya Kongo nigire ikikora ati abantu benshi bamaze kwicwa kubera ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ati ndi benshi cyane ati uziko ahubwo ari genocide yatangiye abantu bagihumye amaso ati n'ukuri Imana atabara ngira ngo abandi bagize bati mbega ibintu bibi ati uyu mu Dr. ati rwose yari umuntu mwiza cyane ati ibaze ko yari afite ubukwe ati ndamuza ati n'ukuri Imana imwakire mu bayo ndati abanyamurenge n'ukuri turaremerewe hano muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ati n'ukuri imiryango itegamiye kuri leta idutabare kuko ubu bwicanyi bumeze gutya buteye ubwoba cyane undi ati M23 n'ukuri nirwane cyane ati kuko bafite rezo yo kurwana ati n'ukuri ukuntu Merci yishwe ati birarenze cyane undi ati yagire yari kumwe n'abandi baganga batatu bakorana ati nabo bakubiswe hafi yo gupfa ati no kubatema ati n'ukuri iyi leta ya Kongo ati ahubwo bahindure ubuyobozi ngira ngo n'ibitekerezo byinshi cyane mu by'ukuri biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru y'ukuntu uyu musore wari ufite ubukwe mu kwezi kwa gatatu mururi ya mwaka 2023 yaje kuza kuba yakwicwa n'inyeshyamba za mayimayi aho bavuga ko zifatanya na guverinoma ya Kongo guhiga aba bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ndafata mu mugongo abantu benshi bari bazi Dr. yari umuganga ibaza abaganga uburyo ari abantu b'ingirakamaro cyane simvuze ko abantu haba hari abantu b'ingirakamaro n'abatari ingirakamaro kuko twese twaremwe mu ishusho y'Imana buri wese afite agaciro afite uburenganzira bwo kubaho ariko mu by'ukuri umuganga ni umuntu ukenerwa buri munsi ariko umuntu udatekereza umuntu like wamaze kugira umutima wa bunyamaswa agafata umuntu w'umuganga akamwica aziko ejo bamurashe ashobora kujya ku bitaro
akavurwa n'umuganga ariko agafata umuganga yarangiza akisha mwabantu birarenze cyane ndafata mu mugongo abantu benshi bari bazi uyu mu docteur hanyuma mu byukuri nkihanganisha umukobwa bita gentille yarafitanye ubukwe n'uyu musore mu kwezi kwa gatatu nuko rinda mwihanganisha cyane ni ibintu butoroshye mu byukuri ndese n'ukuntu uyu mukunzi we yaje kuza kuba yazira amaherere ukuntu yaje kuza kuba yazira ubusa yazira uko yavutse yazira uko mu byukuri avuga iki ururimi rw'ikinyarwanda ndamwihanganisha akomere abantu benshi bari bamuzi bakomere ababyeyi be abantu biganye nawe abantu bakoranaga nawe na gahinda gakomeye cyane nagiye mbibona ku mbuga nkoranyambaga benshi basuka amarira twizere ko uyu musore tuzamubona mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko njyewe ndabakunda murabizi nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV ukande subscribe kugira ngo tujye twibanira umunsi ku munsi.